Setiwi way. Mbafafo, ngusabe ikintu kimwe. Oya nyumva ngusabe ikintu kimwe. Ndakwinginze mbwira ikintu wamamagariye. Kandi icyo nicyo mfa nawe. Kaho nyumva ibintu uri kumbwira. Ahantu mba urahashakira iki? Nabyanze nyine. Ah, urashaka ngo nawe se uzazuhanyicire. Reka nsigaye nkutinye. Uri umwicanyi. Ese niba udatinya kwica umuntu mwabyaranye, uwo mutabyaranye urumva wamukorera ibiki? Nkubwize ukuri se. Reka nkubwize ukuri noneho. Narashatse, mfite umugore, noneho umugore wanjye aratwite. Sanga William, njyewe ntabwo ndi ku rwego rumwe nawe. Wanjijije ko ndi umukene se? Ndeka rero umpe amahoro. Ni Sheri. Ni Sheri nyine wari uhageze. Sanga William niwe muri ku rwego rumwe. Ubwo rero umaze guhobagira usige we kujya umfatiraho swing. Ndakwinginze ntujye umpamagara. Ikindi gihe rero uzajya umpamagara nguhe umugore wanjye abe ari we muvugana. Niko bimeze. Ndi seriye nyine. Ntuzongeye kumpamagara umbwira amateshwa, sibyo? Wamwicanye we. None se Sheri, uzi ibintu aba ari kumbwira? Ngo arankumbuye, ngo yibuke ibihe ngo byiza twagiranye, ngo yaretse ngo Polo, ngo kampani. Ababwira ibintu by'ubugoryi, niba afite depression, niba agize. Nyange mubwisha ukuri ndamubwira nti mfite umugore, noneho n'ikirenzeho umugore wanjye aratwite. Erega Sheri, reka nkubwize ukuri. Igihe cyari kigeze kugira ngo ibintu nk'ibi ngibi byo kutabwiza umuntu ukuri tubivane mu nzi. Ase kuki utambajije ko noneho tumuvugana nawe ngo nsamure amazuru n'amatama? Ntabwo mbizi mama. Kiri nsigaye mwizeye cyane. Shuwa mwizeye cyane ko ufata kunyeganyiza. Kandi utangiye kunyizera ari uko nkuteye inda. Mbere ntabwo wajya kunyizera. Aho umaze kuzajya umubwiza ukuri. Ariko kuri yaragukeneye. Yaragukeneye ko akumenya. Agushakaho iki? Sinzi ikintu nshaka. Agushakaho iki? Arashaka kukwica se bwa kabiri? Izi se. Ariko noneho umubwiye ko umugore wanjye atwite numva ari kanze. Ngo uri seriye se? Ngo ndi seriye nyine. Ariko Sheri, reka tuvugishe ukuri. Umuntu washatse kunyica dufitanye umwana. Ubu umuntu badafitanye umwana cyangwa batazanye yamwica bigare. Yamuhitana nta nubwo yamuhitana gati. Yamutegeta. Niyo mpamvu nanjye rero. Andi narimaze igihe ntamwita, ni wowe ejo wambwiye ngo noneho ngo mwitabe njye mubwiza ukuri. Jya umufata ariko, jya umufata umubwiza ukuri. Sashire mfite ubwoba ko izi nshuro zose aguhamagara zarangira gutwaye. Kuko umugore ngo ikintu yashatse ntangira kigezeho. Turitse ntamuzi. Ashaka kugutwasha, ntuzemere ko muhura. Guhura na Fofo. Ashobora kukugira ibintu aguhumanya ugasanga uramukurikiye utabizi. Ni nko kumbwira ngo njye guhura na Shetani. Halo? Wee. Ali? Niba ikibaza. Ibyawe byose nabitaruye. Ari namaze kumenya impamvu iri gutuma ukora ibi byose. Cyakora birasekeje biranababaje.
nuko toni yakwirukanye muri uru rugo reka kongresi kuri papa eh nuko toni yigeze nyirukana muri urwo rugo byagenze gute byagenze gute none niki kibigutera wishaka kunyirya kuko n'ubundi kuri mu urwo rugo ntabwo bishimye ni bineza Hasha uri iki nakabisa ushingiye kuki se muko Mari kuranyereka message papa ndenteganya ndumva chaka kugaruka kandi buranga ariko ninda mukagaruka mu goruko uzahora nibibazo hano guzagira kuvugana na Toni no kwandikirana n'ibizaba bigishoboze cyakoze beti wenda nzamureka bage bavuga ariko wowe Hagati yawe na Toni ngomba kwashyiramo inzu ikomeye cyane nzabateranya mpere ku gatana kane umva ari niba urugira ubwenge ntuzagaruka hano uri kunyumva niba uri umuntu ufite ubwenge buzima ntuzahinguka ahangaha kuko nugaruka ari ndakubwiza ukuri pe uri murumuna wanjye ndabyumva ariko nzahagutwikira cyakujya nkese ko nyizi sibyo kuri kunyemeraho se kuri kunyemeraho kuba kwirukonye burundu baguci ngo nuwawe sha nuwawe rwose muri kumwe na nubu bahuri rwose ariko kuki wiki nawe Na mugore ndimo nyiboye mugore. Ni wowe mugore uri umugore w'igikwerere. Nange nakubwiye ngo niba uruza ubwenge ntuzahahinguka. Kuko nuhagaruka. Ari ibizakubaho uzabifatisha amaboko ayo abiri. Okay. Nari binda kankomeze nibeshye. Suzabyibonera se uzaha mite na se namugabo mfite se niko namugabo mfite tani ntago nkeneye Ali, oui, comment ça fait les séries, les séries? Ali, comment vous voulez que je me dise? Je suis là, je suis là, je suis Ndumva urimo ranera isesemi ikiza no kwa kupa telefone yawe. Hari ikintu nshaka kukubaza. Ndakumva. Maybe si rimwe si kabiri hari icyo ko naragiye usubiyemo. Niyo naragikojeje bigihanganire. Ariko ndashaka ko mbohoka ariko n'umwiza ukuri. Ndahita nkubabarira dusubukura ibyacu no tubishyire ku murongo neza twongere tubi refreshing bigire isuku byambara umucyo sibyo nakwiye ku rukundo ndufite ariko ibyo tugomba gukora kubwiye iyo mpamvu rero ndagira ngo nanone ngubaze uherukana kubona na se umwana ryari tera ngaje ikibazo gikomeye cyane akuse ariko vava kuki ibintu byose uvuga ngo birakomeye none se nza ninakubaza
nzamenye iki tugomba kuganira tukagirana communication nziza hejuru ikibazo mbajije ntabwo cyoroshye kiroshye uko kirambabaje ngo duherukana turi kuvugana kuri telefone ariko mbwira yuko yambwiraga ngo ibijyanye n'umwana namubwira ngo none se nako si ngombwa kubikubwira ariko iyo uri kumbaza iki kibazo uba uri kurushaho kumbibaza cyane sibyo reka nkubwire iyo mbaje se w'uriya mwana natekereza n'ukuntu najya mbonana nawe atajyamo umwanya no kuma amafaranga yo kuba namugurira pampa bibi kibazo no kuba nabona amafaranga kumugura amavuta yo kwisiga bibi kibazo ariko wowe ukaza mbaza ngo papa w'umwana ngo ninde utera wajyumva barakuko mu by'ukuri ugiye kuvuga ngo ntabwo muherukana kubona na maso ku maso ntabwo duherukana pavurange z'ukuri ndakubwiza ukuri pava niki cyatuma mwizera kuko niki cyatuma mwizera ako pava urukundo ukundura ruzi ariko tera iyo ubona nkubwira gutya kuko mu by'ukuri ubumva ndi kukubeshya ntabwo ushaka ibyo nawe bijya ku murongo bisura ku murongo njyewe nshimishwa nuko mbona turi kumwe njye nawe amaso ku maso mba numva ari wowe twahorana ariko wowe ukaza n'ibindi bibazo byo hanze akusenya kubera iki ubiterwa n'iki njyewe rero ndabirambiwe ku buryo ushobora kumbaza ngo se uwo mwana ngo ninde oya buretse gatovuva ndacyakose Tony se yabaze se umwana. Tony se yamubwirwa n'iki? Yamubwirwa n'iki? Shatse usanura iki? Tony ntabwo amuzi. Nawaza. Ariko none shaka. Ni iki gituma ikintu kiri gutuma utavugisha ukuri ngo utubwi uvuge ise umwana ariko ndavugisha ukuri niba njye nawe koko waravuze kunkunda gutuzana mu ibintu byo hanze ukareka ngo tureke tuganire ku nkundo zacu tuganire ku byejo hazaza hacu kutuzana mu ibindi ubiterwa n'iki bava ntabwo ushaka ko ibintu byo byubakira ku rutare kuki wifuza kubakira ku musenyi njye nawe ndi kubakira ku musenyi ariko niba udashaka kubakira ku musenyi rero tobora uvugisha kuri ubuhoke oya tobora uvugisha kuri ubuhoke hanyuma uzashake undi mugabo wera ukeye ku mutima nawe ubundi ni ukumeze ibintu ntawe bizakugeza narigeze ngo Tony azise umwana ariko ko atamuzi it's okay gusa vava nkeneye kumenya ukuri bakunzi ba filime nyarwanda umva ko warebye filime iyo tukuzaniye na Gahebuzo yitwa igihango cy'urukundo uyu muhirimire nuwahehe ni filimi ivuga ku miryango ibiri yahanye igihango cy'urukundo ibikorera ku bana babo Patrick ndetse na Ornella urumva Ornella mandwa akira na Ornella ese ku rukundo rwa Patrick na Ornella hivanze mu undi muntu biragenda bite Ornella mon amour chéri birangiriye kuri aba ngaba nitugira imana tukabona barashyingiranywe birangira igihango gihagarare uyu mukamuso ndagusabye kora uko ushoboye aba bana bazabana naho ubundi nibaramuka batabanye ese Patrick na Ornani batabana byo biragenda bite kurikirana filime iri guca kuri YouTube channel yitwa GCM Films uwa mbere mu kuyireba kuko aka kanya tuvugana yahageze kuri Patrick tutarinze guca hirya ndakwanga n'umutima wanjye wose ndakwanga nta nubwo nzigera nkunda are you serious man cyane
Serious? Oh, you are out of your mind. Mwiriwe mwiriwe neza cyangwa muraho bakunzi ba filime nyarwanda igihango cy'urukundo cyahageze. Iyi filime niyo turi kubategurira kandi ni filime nziza cyane iri kuri GCM Films. Episode ya kabiri yahageze. Ni filime ureba ukumva kuko igihango mbese ni iki. Ese iyo umuntu akubwiye ngo igihango ni iki ugomba kubirebera muri iyi filime. Murakoze cyane kandi ndabakunda.